Baba bavuganye aho ziba ziri gutegera ku ndege, urumva? Noneho Rocky Kimomo ni wa muntu ujya kugura imyenda. Murabizi ko ari umuntu uba ushaka kugira ngo agaragare ahantu hose ari smart, akangakanga abantu ngo Rocky, ngo Rocky, ngo twe turatwika, ngo dufite ibihumbi, ngo dufite iki. Ariko man, Rocky sha, Rocky, mana yanjye, ndi hafi kuzashyira hanze ibya Rocky Kimomo. Aya ntabwo ari amatiku, ariko Rocky Kimomo ngenda muzi 100%, man. Ibintu baza hano baba bifotoje, bagize ute, babakanga bishyuye. Ariko bafana namwe muri ibimara kweri. Rocky Kimomo niwe muntu ugura indaya, urumva? Agura indaya 100%. Kwa kundi ujya ku iposita ukabaza ngo iki ni angahe, iki ni angahe, Rocky Kimomo atambikana indaya mu ijoro hagati, urumva? Ariko kubera ko mwebwe mufana ibyo mubona, nereka mujye mufata ibyo ngibyo tu. Ariko ikintu Rocky Kimomo yakoreye Papa Cyangwe ni ikintu kibi cy'ubufu kidakwiye ku murasitameni. Ntabwo umwana yaba ari kwiterera imbere ageze ku ba man, kugira ngo upeze, ugapeza, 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 ukabona aba sub 100,000 kuri YouTube. Ewana, uri umuraperi, ni ikintu cya danger, ni ikintu cya danger kirenze. Ariko kugira ngo noneho umuntu aguce inyuma ngo nuko mwatandukanye, yanagukatiye, ugasanga umukurijeho, man, channel yiwe, biriya ni ibintu bya fosana. Noneho njyewe ntabwo Rocky mwanga, ariko Rocky agura indaya, urumva? Rocky agura indaya, ndetse zimwe zinagenda atazishyuye. Ayo mavideyo ndayafite, nigeze kuyapostinga rimwe, baca DM yanjye, banarampamagara, ndayasiba, ariko nari namushyize hanze. Amafaranga bampaye yari iy'uwo munsi kugira ngo ntapostinge iyo vidiyo. Izo proof ndacyazifite, izo vidiyo ari aryamanye na Shaddyboo ndazifite. Ayo mafaranga bampaye yarashyize, ngiye kongera nzishyire hanze bampa andi, urumva? Ndabivuze rero abantu, ariko ntimuze kumumentioninga ngo mumuhereze iyi live ayize, hoya. Ahubwo amafaranga bampaye kugira ngo iyo vidiyo nyisibe yararangiye, kandi ibyo byabaye mu kwezi kwa gatatu, ubu turi mu kwa karindwi. Abonnement ye yo kutamushyira hanze yararangiye. Rocky Kimomo agura indaya, mfite vidiyo ye aryamanye na Shaddyboo. Iyi vidiyo nzayibaha, niba mugira ngo ndababeshya mumbwire ngo ngaho duhereze, duhereze, murebe ko ntahita nyibasharinga. Ndahita nyikubitaho, then ndaza kuyisiba mu minota nka 20 irakurikiraho, muze kuyibona tu. Ndaza kuyibatamo kwa kundi, noneho mu minota 20 ndahita nongera nyisibe. Niba mugira ngo ndababeshya, cyangwa se munyandikire DM mumbwire ngo ngaho yiduhe niba utabeshya. Njye ntabwo mbeshya, nta na rimwe nzakora live mbeshya abantu, kuko muri abantu bakuru kandi muri abantu bankurikira munyizeye. Ntabwo nshobora kubaha ibiwani, wapi, sinshobora kubapfunyikira bibiri bibiri. Rocky Kimomo agura indaya, agura indaya gutya 100%. N'ikimenyimenyi mfite vidiyo ze zirenga eshatu bantayemo, kwa kundi nyine umuntu aza ati: "Niba akabosi ngufitiye amakuru, reka ngutemo vidiyo, reka ngutemo vidiyo, reka ngutemo vidiyo, reka ngutemo vidiyo." Bantamo nanjye nkabatamo kugira ngo nyine hashye. None se si byo? Niba nanjye ncuruza, nanjye abakiriya bagomba kunzanira boro nyine, nanjye nkabaha mukirebera. None se siko biba bimeze? Ariko Rocky Kimomo agura indaya. So kubera ko yahemukiye umwana wanjye rero, Papa Cyangwe nemera, nkaba nkuruye amakuru none ahangaha mu kanya kashize, saa 4:05 time of Kigali, ndaje mwereke ko Rocky Kimomo tutanganya ubwenge, urumva? Si banyishyuye amafaranga kugira ngo nsibe izo video zo ze nari mfite we na Shaddyboo? Noneho ndaje nzibatemo, nashake agarure. Ikintu kiratuma nsiba izo video ni uko yaha Papa Cyangwe channel yiwe, kuko niwe uyifite, niwe uyifite. Amakuru arahari 100%. Video ya Papa Cyangwe, ya Rocky Kimomo ari kumwe na Shaddyboo mu gitanda, ndayifite. Nadatanga channel ya Papa Cyangwe, ndaza kubatamo video yose uko yakabaye, ndetse mbahe n'utundi tuvideo twa Rocky Kimomo. Urumva ndaje noneho, ntabwo mwari muheruka koza amaso, ndaje nongere nkabatemo. Urumva mwa bavandimwe mwe, abamuzi muze kumugira inama ko Kabosi noneho byose agiye kubishyira hanze. Ibyo bintu byose bya Rocky na Shaddyboo bari mu gitanda, Kabosi agiye kubishyira hanze. Bya bindi byo kuvuga ngo ndakijijwe, ntabwo ibi bintu ndabijyamo, oa. Iyo channel ya Papa Cyangwe ndayishaka kugira ngo yongere ijye public, na song za Papa Cyangwe zize kandi hatabuzemo na kimwe. Nibitaba ibyo rero, biriya bintu bya Rocky yigira umuntu uri smart, umuntu w'umubosi, kandi ari aho ngaho nkamwe mwese muba mwakubiswe musaba ngo wadutayemo 10K, nawe nuko yimereye. Men, ndaje mbatemo izo video maze turebe zikame ayo zagatahanye. Urumva reka mbareke, amagambo yanjye nayo ninjya nkora akalive nk'aka, mujye mumenya ko ibyo mvuga ari ukuri.